Mwiriwe mwese. Yego twishimiye gukomeza gahunda yacu rero y'amahugurwa yacu arebana na behavioral therapy, kuvura imyitwarire, ariko cyane twe turi kuvuga imyitwarire igaragara mu bashakanye. Yego aho turimo dutegura kino icyumweru cy'umuryango kizatangira kuri 7 kugeza kuri 13 z'ukwa kabiri. Hanyuma kigasozwa n'umunsi w'abakundanye wa Saint Valentin. Turimo turategura umunsi w'abakundanye abashakanye. Yego jewe rero uri kubagezaho iki kiganiro dukomeza aya mahugurwa yacu nitwa Uwitonze Teresa, nkaba clinical psychologist and psychotherapist, nkakorera muri Mental Health Dignity Foundation iherereye hano mu karere ka Huye, umurenge wacu wa Ngoma. Mu mahugurwa yacu ya behavioral therapy tugeze ku munsi wa gatandatu, aho turimo twitoza nk'abanyamwuga bita ku buzima bwo mu mutwe dukoresheje ibiganiro, kwitoza gufasha abashakanye tukabavura imyitwarire. Yego ni byiza nanone gukomeza kwiyibutsa abashakanye ni bande, twebwe abo duherekeza batugana muri serivisi zacu psychologique. Abashakanye ni umugabo n'umugore babana ariko bakaba barasezeranye byemewe n'amategeko, mbese itegeko ry'u Rwanda rikaba ribazi ribemera, aho binyura mu masezerano atatu. Hari gusaba no gukwa, ari umuhango ubera hagati y'imiryango yombi, umuryango w'umukobwa n'umuryango w'umuhungu bagahana abageni binyuze muri uwo muhango, hanyuma umukobwa n'umuhungu nabo bakemeranywa ko bagiye kubana. Ni ryo sezerano rya mbere mu muryango wacu nyarwanda, bakanatera n'igikumwe imbere y'amategeko kugira ngo urugo rwabo rumenywe. Murabizi ko bahita banabandika mu bitabo bya leta, bakaba bazwi ko ari urugo, bakaba bazwi ko ari abashakanye byemewe n'amategeko. Itegeko ry'u Rwanda rikaba ribarengera. Hanyuma abashakanye kandi ntago bagarukira aho gusa, binyuze mu myemerere, binyuze mu madini basengeramo nabwo kandi bagasezerana, aho bereka batura urugo rwabo Imana kugira ngo ibashyigikire muri urwo rugendo binyuze mu madini, mu idini cyangwa mu kiliziya bemeranijweho. Bashobora kujya mu bakatolike, bashobora gusezerana mu baporo, bashobora gusezerana mu badivantiste, bagasezerana mu bayisilamu. Biraterwa n'abashakanye aho basengera kandi bemeranijwe guhanira iryo sakramento cyangwa se iryo sezerano. Yego abo rero basezeranye mu buryo bwemewe n'amategeko, natwe nibo baba abakiriya bacu. Byibura itegeko ry'u Rwanda bo ryemera ko basezeranye byemewe n'amategeko ni ukugera ku gutera igikumwe. Ibyo byiciro bindi byo gusezerana bashobora no kubikora nyuma cyangwa se bakanabikorera rimwe, biterwa na couple icyo yiyemeje, icyo biyemeje n'icyo bakora. Twebwe rero nk'abita ku buzima bwo mu mutwe dukoresheje ibiganiro, abashakanye turabakira bujuje ibyo byangombwa, basezeranye byemewe n'amategeko, hanyuma tukagira n'uburyo tubigaragaza mu buryo bwa gihanga nka clinical psychologist. Umugabo iyo ushatse kumugaragaza, umugaragaza ukoresheje ishusho y'urukiramende nk'uko mubibona kuri iyi slide nabibagaragarije. Hanyuma umugore ukamugaragaza n'ishusho y'uruziga, hanyuma kariya karongo ko hagati niko kagaragaza ko abo bantu basezeranye byemewe n'amategeko. Kuko iyo batasezeranye, niba mubyibuka neza, dukoresha kandi kamenyetso hakazamo utuntu tw'uturongo ducimbuye. Aba rero nk'uko mubibona umurongo uruzuye, bivuga ngo barasezeranye byemewe n'amategeko. Isezerano ry'ibanze ni ugutera igikumwe, kuko ari ugusaba no gukwa cyangwa se gusezerana imbere y'Imana bashobora no kubikora nyuma, ariko kuva bateye igikumwe itegeko ry'u Rwanda ritangira kubemera, ribafata nk'abashakanye umugore n'umugabo, ndetse banabigaragaza no mu mategeko. Ababishaka mukomeze gukora ubushakashatsi kugira ngo mumenye ninde wemerwa nk'umugabo, ninde wemerwa nk'umugore muri iki gihugu cy'u Rwanda. Itegeko ry'u Rwanda ribivuga gute? Ujya gukora ubwo bushakashatsi rero
hanyuma ukamenya abo uri kumwe nabo aba ari bo nabo ariko barakwibwira. Abashakanye rero dukoresheje behavioral therapy, uko uyu muhanga yadevelopye iyi approche yayiteguriye abashakanye byemewe n'amategeko. Iyo tumaze kwiyibutsa rero abashakanye bari bo mu muryango wacu nyarwanda, igikurikiraho ni ukongera kugaruka iyi porogaramu igamije iki. Behavioral therapy, ubuvuzi bw'abashakanye bugamije gufasha abashakanye gukumira no gukemura ibibazo, amakimbirane mu bashakanye hakiri kare. Ni ukuvuga ngo iyi gahunda ni iyo gukumira no gukemura ibibazo n'amakimbirane mu bashakanye hakiri kare, tukabaha ubuvuzi bw'abashakanye. Nanone rero muri iyi sesiyo, kuko tutangiye sesiyo ya gatandatu, sesiyo ya gatandatu ifite umwihariko kuko yo igamije gufasha abashakanye gukemura ibibazo bafitanye, problem solving. Ni ukuvuga ngo hano turaza kurebera hamwe uburyo bwo gukemura ibibazo mu bashakanye. Ariko noneho mbere y'uko dukemura ibibazo biri mu bashakanye, turabanza no kwibaza ni ibihe bibazo bikunze kugaragara mu bashakanye, ese biba bifite iyihe mizi, bifite izihe mpamvu nyamukuru. Ibibazo bigaragara mu bashakanye, impamvu itera ibyo bibazo, impamvu nyamukuru zisobanura ibibazo abashakanye bafitanye mu rugo rwabo, ni izihe abahanga bagaragaje. Ngiye rero kugerageza kubasangiza impamvu zagaragajwe n'abahanga zisa naho arizo nyamukuru cyane tubona zizana ibibazo hagati y'abashakanye. Ndabanza kwifashisha ibyo umuhanga yagaragaje, Dr. Bizoza, ngira ngo muramuzi, twebwe yatwigishije psychiatry muri kaminuza y'u Rwanda. Ngira ngo ibi nazanye nibyo nakuye muri note ze. Yatwigishije yuko icyo gihe hari 2006, note za Dr. Bizoza zo muri 2006 zagaragazaga ko impamvu nyamukuru y'ibibazo mu bashakanye ari izi zikurikira. Hari ugucana inyuma kw'abashakanye, ibyo yise infidelity dans de conjoint. Kubera ko twabyize twigaga icyo gihe mu Gifaransa, nagerageje rero kugenda mbihindura mu Kinyarwanda. Ugucana inyuma kw'abashakanye ni impamvu nyamukuru y'ibibazo mu bashakanye. Nubona urugo rurimo gucana inyuma kw'abashakanye, icyo cyo ibibazo ntibyabura. Hanyuma hari nanone indi mpamvu nyamukuru ituma havuka ibibazo hagati y'abashakanye, ni ukutanyurwa mu mibonano mpuzabitsina nk'abashakanye, insatisfaction sexuelle. Abashakanye hagati yabo iyo batanyuzwe mu gikorwa cyabo cy'imibonano mpuzabitsina nk'abashakanye, nabyo ni impamvu y'ibibazo nyamukuru hagati yabo nk'abashakanye. Ngira ngo ahangaha nanone nabasaba no kongera gusoma na note za Dr. Patana watwigishije kuri sexualité humaine. Nibi nabyo yarabitugaragarije nk'imwe mu ndwara zifitanye isano n'ibibazo, mbese zifitanye isano na sexuality mu bashakanye. Kandi niba mwibuka neza mu igazeti ya leta ya 2016, aho baduha inshingano nka clinical psychologist muri iki gihugu, harimo ko tunashinzwe kwita ku bibazo biri hagati y'abashakanye bifitanye isano na sexuality, aho batubwira ngo turi in charge cyangwa se dushinzwe gufasha abashakanye muri sexual dysfunction. Iyo hari ibibazo by'uko ibibazo bifitanye isano na sexuality hagati y'abashakanye, ibyo biratureba nka clinical psychologist. Hanyuma rero na Dr. Bizoza nawe yatugaragarije yuko abashakanye hagati yabo iyo batanyurwa mu gikorwa cyabo cy'imibonano mpuzabitsina biba intandaro y'ibibazo. Hanyuma nanone akatubwira Dr. Bizoza ko nanone abashakanye bafitanye amakimbirane hagati yabo afitanye isano n'imiryango bashatsemo bashyingiwemo, nabyo biteza ibibazo.
ni ukuvuga ngo uzabibona ndetse no mu muco wa kinyarwanda na kera n'aya masomo ataraza ya psychologie clinique, ndabyibuka ko mu byo najyaga numva abakuru bavugaga yuko akenshi ibibazo iyo umuntu ashatse ibibazo biravuka hagati ye na muramukazi we, hagati ye na nyirabukwe, hagati ye na sebukwe, hagati y'abagabo babo, hagati y'abishywa, mbese ibibazo bifitanye isano n'umuryango umuntu aba yarashatsemo, yaba umugabo aho yashatse cyangwa umugore aho yashatse. Ibi nabyo ni bimwe mu mpamvu nyamukuru y'ibibazo bigaragara mu bashakanye. We yabyise ngo les conflits avec les bons parents. Ngerageze kubishyira mu kinyarwanda rero, nkanahera no ku nararibonye mfite hano mu kazi abashakanye nakira. Iki kibazo nacyo kirahari ko bafitanye amakimbirane hagati yabo biturutse mu miryango bashatsemo, bigaterwa yenda na mushiki w'umugabo, cyangwa se bigaterwa na musaza w'umugore, cyangwa se bikaba byaturutse kuri mama w'umugabo cyangwa kuri mama w'umugore, cyangwa bigaturuka kuri se w'umugabo cyangwa bigaturuka kuri se w'umugore, cyangwa bigaturuka ku bishywa b'umugabo, cyangwa bigaturuka nanone ku bana umugore abereye nyina wabo. Ni ukuvuga ngo hari amakimbirane aza hagati y'abashakanye biturutse ku miryango bashatsemo, imiryango bashyingiwemo. Iyo ni impamvu nyamukuru y'ibibazo mu bashakanye. Hari ibiba bifite amashami mu miryango bashyingiwemo. Hanyuma Dr Bizoza kandi ari we Rutakayire yakomeje avuga nanone ko ibibazo mu bashakanye nanone bishobora guterwa n'uko bataganira. Ngira ngo niba mwibuka neza sesiyo ya 4 n'iya 5 twayihariye gutoza abashakanye kuganira. Bwa mbere muri sesiyo ya 4 bakaganira ku cyiza, ku nsanganyamatsiko nziza. Kuri sesiyo ya 5 twabonye ko baganira ku nsanganyamatsiko mbi, ku kibi bahuye nacyo. Kuko urabibona ko n'abahanga barabibonye ko muri bimwe bituma umuryango cyangwa se abashakanye hagati yabo bagirana ibibazo nuko bataganira. Kutaganira kw'abashakanye bizamura ni impamvu y'ibibazo hagati yabo. Hanyuma yakomeje Rutakayire nyine uyu Dr Bizoza avuga nanone ko nanone hari ibibazo hagati y'abashakanye bivuka kubera kutamenya kujisha umujinya hagati y'abashakanye, la mauvaise gestion de la colère. Ni ukuvuga ngo abashakanye batazi kujisha umujinya hagati yabo, umugabo ashobora kutabishobora ugasanga ararangwa n'umujinya. Mu kinyarwanda turavuga ngo umujinya w'umuranduranzuzi, cyangwa se umugore ukaba nawe nuko arafite umujinya w'umuranduranzuzi. Uwo mujinya uri hagati yabo rero ntabwo nyine ushobora gutuma bigenda neza, uba impamvu y'ibibazo hagati yabo. Ngira ngo n'ejo hari abatanze izo ngero. Ni ukuvuga ngo kandi natwe buri munsi turazibona. Nanjye ndabafite mu bakiriya mfite abashakanye, usanga ikibazo ari uko umujinya, bafite umujinya urenze hahandi bagera naho bahita bakomeretsanya, haba mu magambo haba no ku mubiri, akaba yahita amukubita ikintu. Niba ari umupanga, hariho kese mfite umugabo yahise amukubita umukandara aramukomerekeje mu maso. Nuko hanyuma rero nanone iyindi mpamvu nyamukuru itera ibibazo hagati y'abashakanye ni ugucunga nabi umutungo w'umuryango, la mauvaise gestion du budget familial. Ni ukuvuga ngo mubirebe no mu bo mufasha nk'abakiriya, nanjye mu bo mfasha barimo. Izi ngero ndazibona, aho umuntu ashobora kugurisha ingurube yari yoroye mu rugo ari iy'umuryango, ari iwe n'uwo bashakanye, yarangiza akayigurisha atamubwiye, amafaranga agahita yajyana mu kabari akinywera za kanyanga, cyangwa se akajya munsi y'urugo agatema igitoki agahita akigurisha atabwiye umugore, cyangwa se umugore akaba yabikora atabwiye umugabo, yarangiza agahita yajyana mu kabari akayatsinda yose akayamarira mu kabari, bikaza kurangira atahutse noneho yanasinze, noneho ibibazo bikaba biravutse, aho bishobora no gutuma bagera ku rwego rwo guhohoterana. Izo ngero ndazifite mu bakiriya nakira. Hanyuma nanone indi mpamvu nyamukuru y'ibibazo hagati y'abashakanye harimo no kugirirana ishyari.
kugirirana ishyari hagati y'abashakanye nacyo ni kimwe mu bintu bituma havuka ibibazo hagati y'abashakanye. La mauvaise gestion de la jalousie. Ibi ni ibyo Dr Bizoza twiga muri psychiatrie yatwigishije. Nanjye ariko ibi ndabibona pe. Nawe witegereze muri community aho uba, nanjye nshobora kwitegereza mubo mpura nabo, izi ngero zirahari. Namwe ubwo nyuma muraza kubimbwira abagirirana ishyari, ariko icyo nabonye nk'ubu uzabisanga umwe akagirira ishyari undi bifitanye isano nuko umwe afite abavandimwe undi atabafite. ngo ufite abavandimwe ufite abo usanga ko ufite iyo ujya se, cyangwa se akaba ubwo bije mu magambo akagaragaza ishyari mu magambo. Yaba umwe yarize undi atarize ngo uje kunkandagiza amashuri yawe. Hariho n'abandi nanone kubera yenda nk'umugabo akaba aturuka mu muryango uhagaze neza mu bukungu, cyangwa umugore akaba aturuka mu muryango uhagaze neza mu bukungu, umwe agacyurira undi ngo ntundatire bene wanyu kuko ari uko bakize, ntundatire bene wanyu ko bakize. Uru rero ni urugero rw'impamvu nyamukuru zituma haboneka ibibazo hagati y'abashakanye. Ibi bikaba ari ibyagaragajwe na Dr Bizoza Rutakayire muri 2006 niho yabitwigishije mu ishuri muri psychologie clinique. Aha rero niho ibi ni ibyashyizwe ahagaragara na Marshall Rosenberg, aho yagaragaje liste y'ibintu 76 umuntu wese mu buzima akeneye bitaretse n'abashakanye. Kubera ko mbere yuko baba bashakanye n'abantu nabo bafite ibyo bakeneye umwe ku giti cye. Noneho ariko ibyo dukeneye nta nubwo tubikenera rimwe. Uko tutabikeneye rimwe rero hari igihe biba impamvu zo kugirana amakimbirane. Ikindi cya kabiri, ibyo dukeneye iyo tutabigezeho neza hari igihe umuntu ashakisha uko abigeraho akoresheje uburyo butari bwiza, bigatuma abangamira mugenzi we. Ibyari byiza bigahinduka bibi kuko bigiye guteza amakimbirane n'ibibazo. Mu bashakanye rero nabo nuko abashakanye tuvuge umugabo ari kumwe n'umugore we, umugabo akeneye kurya nk'uko n'umugore akeneye kurya. Noneho ugasanga ejo niba mwibuka neza nabaye kese y'abashakanye, umugore ateka akagaburira abana be gusa, umugabo ntamugaburire. Ngaho rero urumva umugabo nutamugaburira urumva ibiri bukurikireho hari ibiki kandi watetse. Tuvuga ngo haraza kuzamuka ibibazo biturutse kuri iyo human need, kuri ibyo umuntu akeneye. Uko ubikeneye ni nako abikeneye, ni byiza kubimenya ukamenya uko ubyitwaramo neza. Kwiga, umugore ashobora kuvuga ati genda ashaka kwiga, hanyuma umugabo akamubangamira kujya kwiga, cyangwa se umugabo ati ndashaka kwiga, umugore akamubangamira kwiga. Ndazi urugo couple yagize ibibazo, umugore ari ashaka kwiga, umugabo aramwangira, ariko igihe kigeze umugabo ajya kwiga, noneho umugore nawe icyo yamukoze nuko byageze hagati nawe abaramutaye arigendeye. Bivuga ngo rero ibibazo urumva ukuntu byavutse bivuye ku kwiga, bivuye mu gushaka kongera ubumenyi, kuko uwo ari we wese arabikeneye kongera ubumenyi. Ni byiza rero ko abashakanye ibyo byose babimenya, ukamenya ngo ni igiki cyatuma havuka ibibazo, ni igiki cyatuma ibibazo bitavuka. Muri kimwe rero mu bidufasha kumenya iyi liste, kumenya uru rutonde rw'ibyo umuntu akeneye ni ingenzi, kugira ngo umenye nka clinical psychologist cyangwa se psychotherapist dufasha abashakanye. Ni byiza gusobanukirwa ibyo bakeneye kugira ngo bafashe kuzava muri bya bibazo byabo. Iyi document rero nayishyize mu Kinyarwanda kuko iramfasha. Iyo tugeze ku kureba ibyo bakeneye mu muryango, hari igihe umubaza umugabo cyangwa ukabaza umugore ukumva ntari gushobora kubisobanura, ukaba wakwifashisha iyi document support kugira ngo noneho bamenye neza, basobanukirwe neza ikibazo bafite mu rugo gishingiye ku yihe human need, bishingiye ku kihe kintu bakeneye. Ese noneho icyo kintu tuzakikemura dute, tuzakigeraho dute kugira ngo tugubwe neza. Kuko igihe cyose utazi ikibazo ufite naho kiva, biranagoye no kubona ibisubizo. Ntabwo rero liste y'ibintu byose umuntu akeneye nabirangiza, wiyibutse ibyo umuntu akeneye kuko ni byinshi.
ntabwo ari ukurya gusa, nta nubwo ari ukongera ubumenyi gusa. Umuntu akeneye gukunda no gukundwa, umuntu akeneye kubahwa, akeneye no kubaha, akeneye kwizera no kwizerwa, akeneye agaciro, umuntu akeneye kumvwa, umuntu akeneye kubonwa mu byo ukora, mu byo ubamo nk'umugabo wawe cyangwa umugore, wowe nk'umugabo cyangwa wowe nk'umugore ukeneye kubonwa na mugenzi wawe nawe kandi ukamubona. Ukeneye kugira ubuzima bwiza bwo mu mutwe, ukeneye kugira ubuzima bwiza bw'umubiri, ubuzima bwiza bwa roho, ubuzima bwiza mu mibane yawe n'abandi. Ibyo byose turabikeneye, umugabo arabikeneye n'umugore arabikeneye. Gukina uwo ari we wese arabikeneye. Muraza gukomeza ubwigenge, ubunyangamugayo, muraza gukomeza mubisoma kugira ngo ibyo bintu 76 uyu muhanga Marshall Rosenberg yagaragaje ubihuze no gufasha abashakanye, ubafasha gusobanukirwa ibyo bakeneye kugira ngo bagende basohoka muri bya bibazo bafitanye. Niba mwibuka neza ejo twahoze tubiganira, iyo bari mu rugendo rwo kuganira bitegura gukemura ibibazo bafitanye, buri umwe wese agaragaza icyo akeneye, buri umwe wese akagaragaza n'uko yiyumva. Icyo ukeneye kigutera kugira uko wiyumva, niyo mpamvu rero urabashyigikira. Umuhanga rero Marshall Rosenberg yarabigaragaje, turamwisunga kugira ngo bidufashe gukomeza kongerera ubumenyi abashakanye, noneho ukabafasha kumenya ibyo bakeneye, noneho bikabategurira gusohoka mu bibazo byari byarabaye ndanze mu rugo iwabo. Hari n'undi muhanga rero bita Maslow Abraham, nawe yakoze urutonde rw'ibintu bikenewe n'umuntu, nawe yagaragaje ibyo umuntu akeneye mu buzima, we abicamo ibyiciro 5, agenda abyubaka akurikije uburemere birutanwa. Ibi rero nabyo nk'abantu twahuguranywe muri niba mwibuka neza, hari amahugurwa twigeze gusangira afitanye n'isano hagati y'amakimbirane n'ubuzima bwo mu mutwe. Iyi eshere ya Maslow iri mu byo twagiye turebera hamwe abantu bakunze, ibyo yagaragaje n'ibyo abantu bakunze gupfa. Uzasanga abantu bapfa ibyo kurya, ahangaha urabona ko bihuza na Rosenberg. Abantu bashobora kugirana amakimbirane bifitanye isano n'aho kuryama, sibyo? Mbese iby'ibanze mu buzima turabikeneye, ariko none iyo tutabishatse neza bishobora kuba intandaro yuko tugirana amakimbirane no kugirirana nabi. Aha rero ko turimo tubihuza n'abashakanye, nabo nuko nabo ibi umuntu akeneye, kuko nabo bwa mbere kuba bashakanye ari abantu, nabo bashobora kubipfa. Ugasanga bapfuye ibiryo, ugasanga bapfuye ikiryamo, bagapfa icyo kwambara, bagapfa amazi, bagapfa kwituma, cyangwa ubuzima bw'igitsina. Muzabibona hejuru twarimo tubibona ko mu bashakanye kutanyurwa mu mibonano mpuzabitsina ni impamvu nyamukuru yo kugirana ibibazo hagati y'abashakanye. Na Maslow rero nawe urabona ko yarabigaragaje. Hanyuma agaragaza ko nanone abantu bashobora gupfa umutekano w'ibintu byabo, umutekano w'umutungo, umutekano mu kazi, umutekano mu muryango. Twabonye hejuru aho umugore cyangwa umugabo bitewe n'aho yashatse bagirana ibibazo, ibyo bikazanazamuka bikabagiraho ingaruka hagati yabo. Igihe yinjiyemo nyirabukwe, akinjiramo muramukazi, akinjiramo abakeba, akinjiramo abagabo babo, ugasanga ibibazo n'ibiri hagati y'umugabo n'umugore, ahubwo ibibazo byazanywe na nyirabukwe waje yinjira hagati y'abashakanye cyangwa se muramukazi. Urabona ko na Abraham Maslow nawe yarabibonye. Aba bombi ndi kuvuga nabo ni abapsychologist. Maslow ni umpsychologist, niyo mwakora research kuri Google mwabibona, ni umpsychologist. Marshall Rosenberg nawe mukoze ubushakashatsi kuri Google, nawe ni psychologist w'umunyamerika. Ni nawe wadevelopye approach ya non-violent communication. Urumva yamaze kubisesengura neza, abona ibyo abantu bapfa, aniga n'uburyo yafasha abantu kugera ku byo bakeneye ariko badahutazanyije, bakabigeraho mu mahoro. Uyu rero Maslow nawe yanagaragaje ko abantu bapfa ibyo gukunda no gukundwa, kuko buri wese arabikeneye, ariko hari igihe tubishaka nabi bikaba intandaro yo kugirana ibibazo. Abashakanye hagati yabo bakabishaka nabi, hakabaho
igituma bikaba intandaro yo kugirana ibibazo nk'abashakanye. Urukundo rurashobora kubahuza, ariko none urukundo rushobora kurwitwaramo nabi, nanone urukundo rukazana ibibazo hagati y'abashakanye. None se iyo tubonyeho umugabo wagiye gushaka undi mugore hanze asize uwo basezeranye, uwo hanze yashatse nawe aravuga ati namukunze, n'uwo mugore hanze ati nanjye nakunzwe, ariko urwo rukundo rwaje mu buryo rubangamira urukundo rw'abashakanye. Rwa rugo, wa mugore n'umugabo bari kumwe, twese duhamagarirwa kurinda kuko basezeranye ku mugaragaro, ugasanga wa wundi wo hanze araje ararusenya, abo bita ngo ni inshoreke. Yego, urabona yuko abapsikologe bose barabigaragaje. Ntabwo ibintu byose nabirangiza kubivugaho, ariko icyo nshaka kubereka ni uko ni byiza ko igihe duherekeza abashakanye tuba tunazi n'amateori atandukanye y'abahanga adufasha muri urwo rugendo rwo kubaherekeza, kuko hari igihe usanga mu byo bari gupfa mu by'ukuri batarimo basobanukirwa neza, ukifashisha ibyo abahanga bavuze kugira ngo bumve neza umuzi n'impamvu nyamukuru y'ibibazo bafitanye. Yego, hari rero nanone abapfa iki, abapfa kubaha no kubahwa. Ugasanga umugabo ati umugore wanjye ntanyubaha, umugore nawe ati umugabo wanjye ntanyubaha, aransuzuguza abo mu muryango we, aransuzuguza abaturanyi. Nuko ni byiza nawe ubafasha ko umenya ngo ikibazo aba bantu bafite gifitanye isano nihe mpamvu nyamukuru mu byo abahanga bo muri domene yacu bagiye bagaragaza. Murajya mukomeza rero mwifashishe izi nyandiko z'abahanga kugira ngo mushobore kwitegura gufasha abashakanye. Ntabwo wabafasha utazi uko mbese aho woriyanta impamvu nyamukuru y'ibibazo bafitanye. Nanjye nagize amatsiko mbereye kuba najyaga nakira cyangwa se kuba nakira hano muri MHDF, ngira amatsiko yo kumenya what are the factors of family violence. Ni izihe mpamvu nyamukuru zituma mu muryango abashakanye, ndetse njyewe nanize no kubana, igituma habaho ibibazo bigeraho bagirana amakimbirane, bikageraho birenga amakimbirane, bikajya ku rwego rwo guhohoterana, haba mu magambo, haba mu bukungu, haba mu gusenya ubuzima bw'igitsina, haba no kuba barwana, umwe agakubita undi akamukomeretsa, yewe no kumwica, kuko izo ngero nazo zari zihari. Nuko noneho bituma bivamo topic yanjye ya research muri masters, njya kubyigaho rero. Nabyizeho rero nza gusanga ibituma abashakanye hagati yabo, ndetse bikagira n'ingaruka mu muryango wabo, mu bana babo, ibituma bagirana ibibazo nk'abashakanye hagati yabo, bakagera n'aho bahohoterana, bakagera no ku rwego rwo kwicana, biraterwa na traumatic experience bahuye nazo mu buzima. Kurabizi ko iyo twandika tezi tuyandika mu Cyongereza, nabyandukuye uko nabyanditse muri tezi yanjye ya masters. Ni ukuvuga ngo abantu abashakanye kubera ibyo bahuye nabyo mu buzima bwabo umwe ku giti cye, individual factors, ni ukuvuga ngo mu bituma abashakanye bagirana ibibazo, bakagera aho bahohoterana, bakagera n'aho bicana, hari ibifite imizi ku muntu ku giti cye, hari n'ibifite imizi mu muryango ndetse no mu mubano w'abantu. Ibifite imizi rero mu mubano, ibifite imizi ku buzima cyangwa se mu buzima bw'umuntu ku giti cye hagati yabo bashakanye, yaba umugore cyangwa yaba umugabo, ni ibirebana n'ibihe bikomeye bagiye banyuramo, za evenement traumatic experience bahuye nazo, zihindukamo nizo ziza kubakoresha, bigatuma baviyorana, bigatuma bahohoterana umwe ku wundi. Ahangaha nagiye ngerageza kubona nabonye ingero zitandukanye, aho hari izi ngaruka za jenoside yakorewe Abatutsi. Ni ukuvuga ngo mu bashakanye muri uru Rwanda hari abavuka mu muryango w'abakoze jenoside, hari n'abavuka mu muryango w'abakorewe jenoside. Abo bose traumatic experience bahuye nazo, ari ukubona bicwa, ari ukwica, ari ukwicirwa, ari ugukomeretswa ntupfe. Muribuka, ndabashishikariza kuzumva video nakoze igaragaza ibitera ihungabana ndetse n'ibimenyetso by'umuntu wahungabanye.
kugira ngo mubyumve neza ukuntu violence as trauma. Nuvuga ngo hari abantu bahohotera abandi atari ku bwabo, ari ukubera za trauma bagize mu buzima. Trauma rero mu buzima abantu bahuye nazo, ni ukuvuga mu buryo twita traumatic event bahuye nazo, ishobora kuba jenoside yakorewe abatutsi, ishobora kuba accident, ishobora kuba ikiza. Muribuka ko mu minsi yashize ni mu burengerazuba niba nibuka neza no mu majyaruguru ko bagize ibibazo by'ibiza, imvura ikabakubitaho amazu ikica abantu babo ikabasenyera. Biriya byose ni traumatic experience, ni traumatic event bahuye nazo. Biriya mu buzima bukomeye no bukakaye wabayemo birangira muri wowe bisenya ubuzima bwawe bwo mu mutwe, bikangiza imikorere y'ubwonko, nawe ugatangira guhohotera abandi kubera ibyo wanyuzemo. Kuko murabizi ko trauma uburyo yanduramo n'uburyo trauma itugiraho ingaruka ni uburyo butatu. Hariho trauma iri primaire, hariho trauma iri secondaire, hari na trauma iri transgenerational. Muri izo nzira eshatu rero abanyarwanda bagiye bandura ingaruka za traumatic experience, ababibayemo bakabihereza abatarabibayemo muri generation zakurikiyeho, hanyuma babibayemo bakabituzanira muri session thérapeutique. Ni ukuvuga ngo abumvise za événement traumatique, ababibonye amaso yabo cyangwa bakabikorerwa, ababikoze nabo nuko, ababakomokaho ari ababikoze n'ababikorewe, abakomoka kuri iyo miryango yose, bose barimo bahuye na traumatic experience, bahuye na traumatic event, ariko birumvikana binyuze muri mekanizme zitandukanye, ariko byose birangira ari trauma. Kubera yuko birangira uri wa muntu urangwa no guhora ashotorana, birangira ari wa muntu uhora arangwa no kugira ubwoba, bikarangira umuntu ahora afite umujinya, bikarangira abantu bafite amarangamutima mabi, bahorana flashback, bahorana psychosomatization, abaribwa imitwe, abaribwa umugongo, abaribwa mu bifu, abaribwa amaguru, abo usanga bafite urukebu. Mbese murabizi ibimenyetso bya somatization ni byinshi cyane. Ni ukuvuga ngo rero ibyo byose ni ingaruka ya trauma. Noneho umuntu wahuye n'ibintu bya trauma, wahuye na za événement traumatique, biramwangiriza ubwonko, imikorere y'ubwonko. Reba uwo muntu rero ufite umujinya, wari afite agression, urangwa no gushinjanya, uwo muntu muzabana mu buri kugirana amakimbirane no guhohoterana. Noneho naba n'uwo washatse rero, niba ari uwo washatse ahita wumva muri we ahora afite ubwoba, ahora afite umujinya, birangira nyine hagati noneho ya couple naho hagezemo bya bibazo bituruka kuri traumatic experience umwe mu bashakanye yahuye nayo, cyangwa bombi bahuye nayo. Kuko rero igihe bose baba barahuye barashakanye kandi bose bafite izo traumatic experience. Muri Rwanda rero niba mwibuka neza imibare yagaragaye 2008 mu bushakashatsi bwakozwe na Minisante na OMS, buyobowe na Dr. Munyendamusa Nyakwigendera, murabyibuka ko yagaragaje ko 28.54% by'abanyarwanda bafite ihungabana. Ni ukuvuga ngo kubera ko nta bantu b'ibice bariho, ni 3 ku 10, ngo 30%. Ahantu hari abantu 10, 3 muri bo bafite ihungabana. Hita wibaza, reba mu rugo rero, urugo rurimo abantu 10, ngo 3 bararwaye. Muri ba bashakanye babiri hari igihe haba harimo umwe cyangwa bose barwaye ihungabana. Urumva rero ni byiza kugira ayo makuru kugira ngo umuntu ayirinde. Mu byo nabonye nanone mu bushakashatsi bwanjye nuko hariho abantu bakuze bafite ikibazo cyo kutitabwaho mu muryango, bakagira icyo twita insecure attachment. Abana batitaweho bagize maltraitance, abana babaye maltraité. Ni ukuvuga ngo niba muri couple rero, niba uwo washatse afite mu mateka ye kuba yarabaye maltraité, atarigeze afatwa neza, ari wa mwana utitaweho, baranavuga ngo cyane utaritaweho mu mwaka wa mbere akivuka ngo agira ikibazo, ngo byagaragaye ko benshi mu bushakashatsi abo bagiye abo bashakanye ari umugore cyangwa ari umugabo batagize amahirwe yo kwitabwaho n'ababyeyi babo ngo babafate neza, ahubwo bakaba maltraité bakiri mu mwaka wa mbere. Uriya mwaka wa mbere ngo birangira ari bo baviora abo bashatse. Niko ubushakashatsi bubivuga, ni mu bikenera nabahiye article nanjye nabisomyemo.
hanyuma hakaza nanone indi mpamvu ituma mu bashakanye hagati yabo hazamo ibibazo ni uko hari igihe uwo umugabo cyangwa umugore ashobora kuba yaragiye yiga ubugizi bwa nabi muri kominote. Buriya hariho abagira nabi ariko babibonye ku bandi. Hari igihe ugira izo ngorane, hari umugabo yagira ingorane cyangwa umugore akagira ingorane, agashaka wa wundi wagiye wiga ubugizi bwa nabi muri kominote cyangwa akabwigira no mu muryango iwabo. Nk'umwana wagiye abona ababyeyi barwana, akabona papa na mama bararwana, papa akubita mama, mama akubita papa, birangira na wa mwana nawe wazashaka nawe amukorera gutyo. Nawe nuko kuko aba yarize violence, ni ukuvuga ngo hahita habamo intergenerational violence. Ni ukuvuga ngo violence umwana yize iwabo ahita yijyana no mu kindi gisekuru, aho nawe igihe azaba ashatse nawe akubita umugore cyangwa akubita umugabo we, bitewe ubwo ni ukuvuga ngo niba yarize uko kugira nabi. Hanyuma none hakabaho nanone ibibazo bivuka hagati y'abashakanye bitewe n'amarangamutima hagati yabo. Amarangamutima umuntu yagize akaba yagira umujinya, noneho akaba havuka ibibazo hagati. Ibyo twabibonye kwa Dr. Bizoza, ibirebana no kutamenya kujisha umujinya, bigatuma nyine havuka ibibazo hagati y'abashakanye. Akabaho n'abandi bashakanye hagati yabo hakavuka ibibazo bitewe n'uko hariho uba asa naho kubera amateka yanyuzemo, arasa naho buri gihe ahora aciye bugufi, si wa wundi ushobora kwirwanirira. Mu Kinyarwanda baravuga ngo uwigize agatebo ayora ivu. Ndumva uwo mugani rero wafasha gusobanura iyi ntuze helplessness, learned helplessness. Umuntu agasa naho yize guhara buri gihe nta nyeganyega, ku buryo umugirira nabi abikora rwose yisanzuye nta kibazo, kuko we ntacyo ashobora kurenzaho. Akaba ari wa wundi wigize agatebo akayora ivu. Hanyuma nanone rero hari fagiteri ziri family social factors zituma havuka ibibazo hagati y'abashakanye. Hari izifitanye isano n'icyiciro umuryango ugezemo. Umuryango ufite abana bakiri bato, umuryango ufite abakobwa b'inkumi n'abasore b'inkumi, umuryango ufite abenda gushyingirwa, umuryango umaze gushyingira, ni ukuvuga ngo couple ifite abana bato na couple ifite abana b'abangavu n'ingimbi, couple ifite abana barimo bagera gushyingirwa cyangwa bose bamaze gushyingirwa, ntabwo babaho mu buryo bumwe. Bigaragara rero ko burya ibibazo hagati y'abashakanye ngo nanone bishobora kugirana isano naho n'ikigero couple igezemo, bitewe n'ubuzima bwayo, uburyo umuryango wabo umerewe. Hakaba nanone n'ibishobora kugirana isano na stress ziri mu rugo, tuvuge bageze igihe cyo kwimuka cyangwa se bafite ibibazo by'imyenda. Ibyo bifitanye isano na stress ziri hagati mu bashakanye mu muryango, bigatuma nyine ibibazo bivuka hagati y'abashakanye. Cyangwa se umuryango aho bigaragara ko hari umwe ushingiye ku wundi, umwe afite akazi undi ntabwo afite, kugira ngo agire icyo abona nuko abanza gusaba umugabo, kugira ngo agire icyo abona nuko abanza gusaba umugore, bituma nyine ibyo nabyo bishobora kuba intandaro yo kugira ibibazo hagati y'abashakanye. Cyangwa se umugabo ufite ibintu akaba adashaka ko umugore akoraho, kumainteninga power na control, afite ibintu ariko ntashaka ko umugore abakoraho n'umugabo, cyangwa umugore afite ibintu ntashaka ko umugabo akoraho. Ibyo nabyo bizazana ibibazo. Ibyo rero bituma haza ibibazo hagati y'abashakanye. Hakaba nanone mu bashakanye uba yaravutse mu muryango wari urimo ibibazo, aho yagiye abura ibikenewe. Iyi raw material satisfaction ishobora nawe kuba intandaro y'ikibazo hagati y'abashakanye. Ibyo rero nibyo nanjye nabonye mu bushakashatsi nakoze 2018. Yego, kugira ngo tugiye gukomeza noneho twinjira muri sesiyo ya gatandatu. Sesiyo ya gatandatu igamije gukemura ibibazo mu bashakanye. Problem solving niyo nsanganyamatsiko nyamukuru ya gatandatu. Nsanganyamatsiko nyamukuru ya sesiyo ya gatandatu ni ugutoza abashakanye gukemura ibibazo hagati yabo. Iyi sesiyo ya gatandatu uyitangira nk'uko n'izindi zose twagiye tubigenza zabanje, utangira ukosora umukoro watanze muri sesiyo ya gatanu, urebana no gushyira mu bikorwa amategeko agenga guhana amakuru no kuganira hagati y'abashakanye. Uratangira rero iyi sesiyo ubasaba kugira ngo mufatanije
niba ari couple imwe uri guherekeza, niba ari ebyiri uri guherekeza, kuko umukliniko psychologist couple ashobora guherekeza ntizirenge ebyiri, keretse ari kumwe n'abandi benshi, noneho bakaba bazegeranyiriza hamwe bagafatanya. Ariko ubundi ntabwo urenza couple ebyiri. Izo couple rero niba mwamaze kongera guhura muri sesiyo ya gatandatu, uratangira ukosora umukoro wabahaye, urebana no guhana amakuru, urebana no kuganira hagati yabo. Ubabaze uko umwitozo wabahaye, ubabaze uko umukoro wabahaye bawukoze, ubabaze uko byabagendeye, ibyiza babonye mu gihe bakoraga uwo mukoro, n'ibibi mu gihe bakoraga uwo mukoro. Ni ukuvuga ngo ibyagenze neza ni ibiki, ibitaragenze neza ni ibiki, mukabiganirira hamwe muri rya tsinda. Hanyuma kandi mukanarebera hamwe mufatanyije nabo uko bifuza byakemuka, kuko urimo urabigisha kuganira, bibategurira kujya bakemura ibibazo bafitanye nk'abashakanye hagati yabo. Ni ukuvuga ngo rero uwo mwitozo iyo ukora uba urimo ubigisha nyine kuganira, guhana amakuru, kandi ukanabigisha no kugenda barushaho kwiga ibigenda neza n'ibiki, bitagenda neza n'ibiki, kugira ngo ubutaha bazabikosore, noneho bigende neza, baganire neza, bibafasha gusohoka mu bibazo bafitanye, umubano wabo ube mwiza. Yewe n'ibyo bibazo byabo babisobanukirwe, kuko nabonye ko hariho n'igihe batanasobanukirwa ibibazo bafite. Ko mu bashakanye nakira hano, hari igihe nganira nabo ukumva rwose bakakubwira ati reka da, ntese ikibazo mufitanye ni iki? Ati nanjye ikibazo ntacyo nzi pe, nanjye ntacyo nzi. None se niba batakizi ni Tereza uri bukimenye? Rero icyo ukora ni iki rero? Ukoresheje ubu buhanga, uyu muhanga yashyize ahagaragara, ugenda wowe ubakangurira imbaraga zabo zasinziriye, bakongera kurebana, bakongera kumenyana, bakongera gusangira bwa bunararibonye, ibyiza bifitemo bakabisangira, bityo bakanavugurura n'imitekerereze ituma basobanukirwa ibibazo bafite, bakanashobora no kubishakira umuti hamwe bafatanije, bityo umubano wabo ukaba mwiza, ukaba utanga ubuzima. Ngira ngo murabyibuka intego z'iyi approach ya behavioral therapy. Yego. Hanyuma rero iyo urangije gukosora, mukomeza noneho gusangira ubumenyi n'ubunararibonye bijyanye n'insanganyamatsiko y'umunsi. Ahangaha kubera ko insanganyamatsiko y'uyu munsi ari ugukemura ibibazo mu bashakanye, murasangira ubwo bumenyi n'ubunararibonye rero bujyanye no gukemura ibibazo mu bashakanye. Hano hari ibibazo muri buganireho. Ni ubuhe buryo bukoreshwa mu gukemura amakimbirane? Urabaha umwitozo babikoreho umwe wese. Muribuka ko buri wese afite agakaye akagira n'ikaramu ye. Uramubaza uburyo bukoreshwa mu gukemura amakimbirane, abyandike, hanyuma hagati yabo uze kuza kubahuza, noneho basangire uburyo bwo gukemura amakimbirane. Hanyuma nyuma uze kubongerera ubumenyi, babwire ko, basobanurire ko amakimbirane nasanzwe mu mubano w'abantu, kandi hari uburyo bwinshi bwo kuyakemura. Iyi ni psychoeducation. Ni byiza ko bafasha. Ahantu henshi iyo bavuze amakimbirane bahita bumva ubugizi bwa nabi, abenshi bahita bavuga ngo intambara, bagahita bavuga jenoside. Reka da, amakimbirane buri munsi tubana nayo aho tuba nk'abantu. Amakimbirane nasanzwe, kubera ko no mu Kinyarwanda barabivuga ngo ahari abantu ntiyabura uruntu. Ahari abantu ntiyabura uruntu. Ni nayo mpamvu amakimbirane arasanzwe. Kandi niba mwibuka neza abo twasangiye amahugurwa ku isanire hagati y'amakimbirane n'uburwayi bwo mu mutwe, twabonye ibintu bitatu biranga amakimbirane. Icya mbere baratubwira ngo amakimbirane nasanzwe, kubera ko hari abantu ntiyabura uruntu. Hanyuma ikindi kiranga amakimbirane cya kabiri, amakimbirane ntabogama, kubera yuko amakimbirane ushobora kuyasanga mu bakuru, urayasanga mu bana, urayasanga hagati y'umukozi n'umukoresha, urayasanga hagati y'abashakanye kandi barasezeranye urukundo, urayasanga hagati mu muryango aho washatse, urayasanga hagati y'abakomeye n'aboroheje,
uzanabyumva uzakurikire kuri radiyo cyangwa kuri televiziyo iyo harimo haba inama zitandukanye urabyumva mu bakuru ko nabo hagati yabo amakimbirane nabo barayagira nayo araba. Ibyo rero umuhanga yagiye agaragaza, abahanga bagaragaje ko ari amakimbirane ntabogama, ntabwo avangura ngo azarebe ngo ariko ngo ndaba ngo naba muboroheje badafite icyo barya. Oya, abo bafite icyo kurya nabo muri bo bashobora kugirana amakimbirane. Hariho n'igihe umuntu yibwira ngo ingo zigirana amakimbirane ni iz'abakene. Oya da, n'abafite amikoro nabo amakimbirane baragirana. Mureba abo mwakira aho mukorera, nanjye aho nakira aha ndabafite n'abafite imodoka baza bitwaye mu modoka kandi, cyangwa se baza bafite za moto, cyangwa bafite amagare, cyangwa bafite n'amafaranga, bafite amazu menshi, iyo miturirwa, nabo baraza bakagaragaza, tukaganira tukabona ko nabo bafitanye amakimbirane. Nuvanga amakimbirane rero ntabogama, ahantu hose hari umuntu, ahantu hose hari abantu, amakimbirane ashobora kuhagaragara. Noneho rero abashakanye muraganira ukabaha iyo psycho-education. Ikindi cya gatatu kiranga amakimbirane nuko ari necessaire. Hari igihe amakimbirane akenerwa, hari igihe amakimbirane ari ngombwa. Yego, amakimbirane nasanzwe ni ukuvuga ngo ni normal, amakimbirane ni ntabogama, ni neutre, amakimbirane ni necessaire, bivuga ngo ni ngombwa, kubera yuko hariho aho amakimbirane aba intandaro y'iterambere, ahari aho amakimbirane aba isoko y'iterambere. Ni mu bireba umugore n'umugabo bose bahuye, bose ari abagore batekereza kimwe umugabo atekereza nk'umugore n'umugore n'abatekereza nk'umugore, birumvikana bose mu rugo batekereza nka wa mugore uri mu rugo. Urwo rugo rwa rufite ibitekerezo by'ubwoko bumwe gusa, haba hari ibitekerezo by'uwo mugore gusa. Niba bose se ari abagabo, nanone haba muri urwo rugo harimo ibitekerezo by'umugabo gusa. Kandi mu by'ukuri niyo mpamvu mu rugo couple igizwe n'umugore n'umugabo, umugabo akazana uruhare rwe n'umugore nawe akazana uruhare rwe, hanyuma bose bagaza kugira aho bahurira muri kwa guhanahana ibitekerezo, bikazabyara igitekerezo kibaganisha ku iterambere. Ni ukuvuga baravuga rero ngo amakimbirane ni ngombwa iyo azana iterambere. Bivuga ngo umugore kuba atekereza bitandukanye n'uko umugabo atekereza, cyangwa kuba umugabo uko atekereza byaba bitandukanye n'iby'umugore uko atekereza, ntacyo bitwaye, c'est normal. Ego ni c'est normal. Kandi nanone ikindi ni ngombwa kuko ibyo bitekerezo bitandukanye nibyo bitinda bikavamo nyine iyo babishashe hariya, noneho bakabihuza, bakabiyungurura, bakareba ibyiza, bakareba n'ibibi birimo, bagahitamo ikibabereye nka couple. Nibyo nyine icyakabaye. Noneho amakimbirane asenya aba amakimbirane yubaka, kuko uzasanga kenshi abantu bakimbirana bishingiye ku bitekerezo, bishingiye ku nyungu. Ibitekerezo rero ni ukuvuga ngo bibaye bitandukanye, ubundi ni ibisanzwe. Bitandukanye ntabwo ari bibi, ahubwo uko gutandukana kw'ibyo bitekerezo turakubyaza gute ikintu kivamo ikiduteza imbere. Twarabonye n'ibindi byinshi bitera amakimbirane, ariko noneho hano hagati y'abashakanye turimo turareba amakimbirane bagirana n'asanzwe, ko umwe yatekereza bitandukanye n'iby'undi ntabwo ari bibi, ahubwo ni ubukungu bafite. Ubundi amakimbirane na bya bindi byose abantu bapfa, akenshi byakagombye ahubwo kutubera intandaro yo kubona aho duhuriza ngo dutere imbere. Uko kudasa kw'abantu bikaba ari byo bituma biba ubukungu bwacu, tukabihinduramo ubukungu bwacu, kuko uko Imana yaremye uyu ikarema n'uriya muri buriya buryo, iyo tubishyize hamwe nibyo bibyara yuko turabyegeranya. Ubu tuvuge yenda impano nifitemo, impano wifitemo, tukazegeranya zikabyara icyateza imbere urugo rwacu niba turi abashakanye, cyangwa icyateza imbere umudugudu wacu, cyangwa icyateza imbere umurenge wacu, gutyo n'ibindi n'ibindi. Ariko turemeranywa yuko ahantu hambere uwo mudugudu uzaturuka n'akarere n'umurenge bizaturuka muri wa muryango ugizwe n'umugore n'umugabo, kuko umudugudu uhera
ku mugore n'umugabo wawutuye, bakazawubyarira abana, bakazababera imbuto, bakababera role model ukwiriye, bityo uwo nabo bakagenda bagaba amashami kugeza ubwo barimo umudugudu, barimo umurenge n'igihugu yewe ndetse n'isi. Yego, ubwo rero muri sesiyo ya gatandatu harazamo uyu mwitozo, murabaho uwo mwitozo, hanyuma kandi unabahe na psychoeducation. Hanyuma ukomeze ubasobanurira n'intego y'insanganyamatsiko mwatangiye muri sesiyo ya gatandatu, insanganyamatsiko ijyanye no gukemura ibibazo mu bashakanye, problem solving. Kubera iki twahisemo, kubera iki muri iyi sesiyo ya gatandatu hari iyi sesiyo ya gatandatu igamije cyangwa se ifite insanganyamatsiko yo gukemura ibibazo mu bashakanye. Intego yayo nyamukuru iyi sesiyo ya gatandatu yo gukemura ibibazo mu bashakanye ni ugutoza abashakanye kwicara hamwe bagashaka imiti y'ibibazo bafite, ni ugushyira mu bikorwa amategeko agenga guhana amakuru, kuganira. Ni ukuvuga ngo iyi nsanganyamatsiko turi kureba ku nshuro cyangwa se kuri sesiyo ya gatandatu, urumva ko irahuza sesiyo ya kane n'iya gatanu n'iya gatandatu, gufasha aba bashakanye gushyira mu bikorwa amategeko agenga guhana amakuru no kuganira, bikaza kubafasha gushaka imiti y'ibibazo bafitanye. Muri sesiyo ya gatandatu rero urabatoza abashakanye kwicara hamwe bagashaka imiti y'ibibazo bafitanye, ariko binyuze mu kubahiriza amategeko agenga guhana amakuru no kuganira, kuko bataganiriye ntabwo ibibazo bisobanuka bafitanye, kandi iyo bataganiriye ntibanashobora umwe ntashobora kumenya undi icyo akeneye, umwe ntashobora kumenya undi uko yiyumva. Urumva rero aho ruzingiye ni muri communication, ni mu kuganira. Iyo bamaze kuganira rero, iyo barimo bashyira mu bikorwa aya mategeko agenga guhana amakuru no kuganira, hakurikiraho kwinjira mu gukemura ibibazo. Bakemura ibibazo baterera abashakanye, urabafasha gusobanukirwa uburyo ibibazo bikemuka, hanyuma kandi uze kubaha n'umwanya bajye mu mwiherero, bajye mu itsinda ryabo, couple ukwayo igende igerageze kuganira, noneho bashyire mu bikorwa uburyo bwo gukemura ibibazo bafitanye hagati yabo nk'abashakanye. Ni ukuvuga ngo iyo umaze kubasobanurira intego y'iyi nsanganyamatsiko cyangwa se intego ya sesiyo ya gatandatu ariyo yo gukemura ibibazo mu bashakanye, ukabasobanurira yuko ari ukwicara hamwe, ni ukubatoza kwicara hamwe, noneho bagashaka ibisubizo by'ibibazo bafitanye, ari nako babinyuza mu kuganira bubahiriza amategeko yo guhana amakuru. Icyo gihe mwinjira rero noneho mu kurebera hamwe uko bakemura ibibazo hagati y'abashakanye. Ni ukuvuga ngo urabasangiza iyi nzira uko igenda, ni ukuvuga ngo urabanza kubaha ubwo bumenyi bw'uko abashakanye bakemura ibibazo, hanyuma numara kubaha ubumenyi uraza kubasaba noneho kugenda mu mwiherero bajye kugerageza kubikoraho ibibazo bafitanye, babishakira umuti. Intambwe ya mbere rero iyo urimo kubatoza uburyo bwo gukemura ibibazo, ni uko urabasaba kuvuga ikibazo. Urabasaba, intambwe ya mbere ni ukuvuga ku kibazo. Kuvuga ku kibazo, mu kuvuga ku kibazo rero bigenda bite? Buri umwe wese, umugore umugabo, aravuga ikibazo afitanye na mugenzi we. Ni ikihe kibazo mufitanye? Ni ukuvuga ngo buri umwe wese ni byiza yuko agaruka ku kibazo afitanye na mugenzi we. Wifashishije ya flipchart na ya marikeri wanditse ibyo bibazo, urandika iyi nzira yo gukemura ibibazo uko igenda, hanyuma ukayibahaho ubumenyi, nyuma bakaza kubishyira mu bikorwa. Intambwe ya kabiri rero ni iyo kwandika ibisubizo byakoreshwa mu gukemura icyo kibazo bafitanye. Buri umwe wese akandika byibura ibisubizo bibiri. Urabibaha noneho muri ubu buryo uti mwandike ibisubizo mwakoresha mu gukemura icyo kibazo. Buri wese yandike byibura bibiri. Urabona ko ariyo mpamvu handitse 1, 2, 3, 4. Hari 2 by'umugabo na 2 by'umugore.
urabashishikariza kuza kwandika, kuko hejuru niba buri umwe wese yavuze ikibazo afitanye na mugenzi we, ni ikihe kibazo mufitanye, buri umwe wese aracyandika. Narangiza ku cyiciro cya kabiri, noneho buri umwe wese anashaka n'ibisubizo by'icyo kibazo, byibura ibisubizo 2. Yego, murakomeza. Noneho nibamara buri umwe wese yamaze kubyandikaho, hahita hakurikiraho kuganira ku mwanzuro ubabereye bose. Rero kuri buri gisubizo cyose musesengura ibyiza n'ibibi byacyo, murebe uzabikora, igihe bizakorerwa n'uburyo bizakorwamo. Urongera none muri ka gakaye kawe urabashishikariza kugira isesengura rya buri gisubizo batanze. Kuri buri gisubizo batanze bagaragaze ibyiza n'ibibi byabyo, ni ukuvuga ngo iki gisubizo mwatanze gifite ibihe byiza, agashaka ibyiza bya cya gisubizo cyatanzwe. Hanyuma se iki gisubizo watanze ibibi byacyo ni ibihe, nabyo ibyo bibi akabigaragaza akabyandika. Hanyuma arangiza, ni ukuvuga ngo hejuru hari ibisubizo byagaragaye, ni no kwibaza uzabikora. Ese ko iki gisubizo ko dukeneye ko bigenda gutya, ninde usabwa gushyira mu bikorwa iki gisubizo mwabonye? Hanyuma se bizakorwa ryari, mu gihe? Ese bizamara ukwezi, bizaba yenda ubu turi mu kwa kabiri, se igisubizo kizashyirwa mu bikorwa yenda n'umugabo, uwo mugabo azabishyira mu bikorwa mu kwezi kwa kabiri, muri ukwezi kwa kabiri, ese ni mu mwaka utaha, ese ni nyuma y'imyaka 2, ubwo ni ibirebana n'igihe bizakorwa ryari. Hanyuma se ni ubuhe buryo, murareba none ni ubuhe buryo bizakorwamo, biraterwa n'ubwoko bw'igisubizo. Tuvuge niba ari ukuvuga ngo umugabo afite ikibazo cy'uko umugore we afite imanite, umugabo akaba afite PhD, noneho umugabo arashaka ko n'umugore nawe yiga ajya gukora tuvuge masters, umugore yari afite A2. Ni mubare, ni mwicare mubare, ni iyihe masters ashaka, tuvuge ni ya psychologie clinique. Ni ukuvuga ngo aragomba kwiga imyaka 4 ya undergraduate ya psychologie clinique, hanyuma azige n'indi myaka 2 ya masters ya psychologie clinique. Ubwo urumva ko igihe bizakorwamo ni imyaka 6 kugira ngo umugore aba afite masters muri psychologie clinique. Hanyuma uburyo bizakorwamo turareba, ni ukuvuga ngo umugabo ati nzakwandikisha muri UR, agomba kwandikisha uyu mwaka muri UR, ubu bari mu gihe cyo kwandika abanyeshuri, ngiye kukwandikisha, noneho uyu mwaka atangire, bagahita babara imyaka 6. Ni ukuvuga ngo uburyo bizakorwamo, aziyandikisha kuri kaminuza y'u Rwanda, hanyuma agenda ajya kwiga muri kaminuza y'u Rwanda, yigemo hariya muri kaminuza y'u Rwanda. Bashobora no kuvuga bati noneho umugore wanjye, bashobora no kuvuga uwo mugabo ati umugore wanjye ndamuretse agenda abe muri kaminuza indani, agenda abe mu macumbi ya kaminuza hariya, ntabwo aziga ataha mu rugo, aziga ari mu kigo, abana jyewe nzabasigarana. Urwo ni urugero. Ubwo urwo rugero nanze ni igihe yenda baba bafite ikibazo cy'uko umugore afite amashuri make ugereranyije n'umugabo. Umugabo afite PhD, ni docteur muri psychologie clinique, kandi arashaka ko n'umugore we nawe aba maître byibura muri psychologie clinique. Akabitegura atyo. Rero nicyo cyari ikibazo. Mu bisubizo yenda bari babonye, umugore yari yabonye igisubizo ko nawe ashaka kwiga, akajya kwiga nawe masters ya psychologie clinique. Cyangwa se akaba yari yaporopoje ko nanone yenda yakwiga na counseling psychology muri Mount Kenya, ariko bikaza kurangira umwanzuro bamaze gusesengura ibyiza n'ibibi, bakaba babona hari icyo bahisemo muri bya bisubizo. Noneho bakanibaza nuko mu gihe bari gusesengura cya gisubizo cy'uko uriya mudama aziga psychologie clinique, masters muri psychologie clinique, iyo barimo basesengura ibyiza n'ibibi bya kiriya gisubizo cyo kwiga masters muri psychologie clinique, barareba ibyiza n'ibibi birimo, hanyuma barebe uzabikora, uziga ubwo ni umugore, hanyuma aziga ryari, asabwa imyaka 6, ariko birahera uyu mwaka 2024, kuko bigiye gukorwa gute, umugabo agiye kumwandikisha kandi azaba no mu kigo agiye kumushakiramo n'icumbi. Ubwo urumva arimo arinjira, murimo murinjira mu kugenda musesengura igisubizo
ukwacyo kugeza byose mubirangije kubisesengura, mukareba ibyiza n'ibibi byabyo, mukanareba n'ibyo bibazo bindi bishamikiyeho, uzabikora, igihe bizakorerwa n'uburyo bizakorwamo. Hanyuma rero hagakurikiraho ikindi cyiciro cyo guhitamo ibisubizo cyangwa guhitamo igisubizo kibereye bombi. Igisubizo kibereye bombi. Ni ukuvuga ngo muhitemo igisubizo kibereye mwembi. Wowe rero kubera ko uba uri mu kubaha psychoeducation, ugenda ubasobanurira uko bari buze kubyitwaramo. Bibaye na byiza nyine biba byanditse kuri Flipchart kugira ngo bamenye intambwe ku yindi n'uko bagiye kubikora, ukabatoza nyine kwicara hasi bakinjira mu gushaka imiti y'ibibazo bafite. Muhitemo igisubizo kibereye mwembi. Hari ibisubizo bine mwahisemo hejuru kuri cya kibazo kimwe mufite, noneho muganiriyeho ku mwanzuro muhisemo iki. Yenda hano bahisemo nyine ko wa mugore agiye kwiga psychologie clinique muri masters hano muri UR. Mugakomeza ku ntambwe ya 5. Aha mutekereze uko umwanzuro mwafashe muzawushyira mu bikorwa. Ahangaha none ni byiza ko bafata umwanya bakaganira kuri wa mwanzuro bafashe n'uburyo bazawushyira mu bikorwa. Niba wa mudamu agiye kwiga psychologie clinique muri masters akaba agiye gutangira uyu mwaka, ni ukuvuga ngo kuzawushyira mu bikorwa birakwiriye kongera kubizirikana bakabitekerezaho. Muribaza uzabikora, igihe azabikorera n'uburyo azabikora. Aha nanone murongera mugashimangira, ni ukuvuga ngo urongera ukabashishikariza kongera kubasobanurira yuko nibaza ko barimo bakora kuri cya kibazo cyabo bafitanye hagati yabo nk'abashakanye, urabashishikariza kwibaza uzabikora, kuko hari umuti babonye basesenguye, ninde uzawushyira mu bikorwa. Ni umudamu niwe ugomba kujya kwiga psychologie clinique ku rwego rwa masters. Igihe azabikorera ni uguhera uyu mwaka wa 2024 kuzageza ubwo ni 2030, kuzakora imyaka 6. Hanyuma uburyo azabikoramo, azabikora aba muri kaminuza y'u Rwanda, kubera yuko umugabo we yamaze kumwandikisha. Ni ukuvuga ngo umugabo none arajya kumwandikisha muri uku kwa 2. Hanyuma itangazo ryo gutangira amashuri nirisohoka, ahita ajya gutangira nawe abe mu kigo muri kaminuza, umugabo yirerera abana abagumane. Ni ukuvuga ngo ibyo byose birasobanuka. Hanyuma intambwe ya 6 rero, murongera kugaruka uko buri wese yashyize mu bikorwa inshingano ze. Urumva hano iki cyiciro cya 6 cyangwa intambwe ya 6 ishobora kutanasuzumwa uwo munsi, mukabanza mukayiha igihe, noneho mukazagira igihe cyo kuyisuzuma mukareba nyine aho bigeze, bashyira mu bikorwa za nshingano buri umwe wese afite. Niyo mpamvu gusa urabafasha kubimenya kugira ngo nabo bazagere igihe cyo kuzisuzuma ngo barebe bageze he bagereranyije n'ibyo bari bariyemeje, bageze za nshingano zabo bari bahanye cyangwa bari bihaye, buri umwe wese mu byo ashoboye. Aha muzareba uko buri wese yashyize mu bikorwa inshingano ze. Ni ukuvuga ngo yenda kuri rwa rugero natanze rwo rurahanitse kuko bizasaba igihe kinini, ariko bashobora no gusuzuma, kuko wabonye ko ibisubizo birimo cyangwa se n'ibizakorwa ni byinshi. Mushobora no kugenda mwisuzuma uko ikintu kigenda, ikintu ku kindi, cyangwa se etape par etape. Tuvuge niba mwemeranijwe ko abashakanye bari bemeranijwe ko bagabanya inshingano n'indi uzabikora, ni ukuvuga ngo umugore aziga ariko umugabo we azamwandikisha. Niba umugabo azamwandikisha muri uku kwezi kwa 2, bashobora kuba bahisemo uyu munsi tuvuge turi ku itariki 2, agahitamo kuzamwandikisha kuri 5. Birumvikana uwo mukoro ibyo barabyiyemeza bakabishyira muri gahunda zabo ko kuri 5 umugabo azajya kwandikisha umugore. Hanyuma kubera ko wenda uwo munsi wowe bitoroshye kuhita ubisuzumira muri iyo session ya 6, niyo mpamvu nyuma habaho n'ibindi byiciro bya follow up, ukareba
ibyo mwemeranijwe babigeze he babishyira mu bikorwa. Mukaba mushobora guhura noneho mu yindi session ya follow up yo kureba ngo bageze he bashyira mu bikorwa inshingano bihaye. Wowe ubwo icyo gihe uri clinical psychologist ubaherekeza, ariko nabo bafite umukoro noneho wo kwisuzuma ubwabo hagati yabo, bagasuzumana bakareba bageze he bashyira mu bikorwa ibyo biyemeje, ibyo bihaye nk'inshingano. Urababwira uti rero aha muzareba uko buri wese yashyize mu bikorwa inshingano ze. Nihaboneka amahirwe ya follow up mukongera guhura bizaba ari byiza, ariko noneho mudahuye nabo ubwabo bazisuzuma bareba aho bageze bashyira mu bikorwa ibyo biyemeje, inshingano bihaye buri umwe wese. Umugabo ibyo yafashe nk'inshingano azareba aho bigeze bafatanyije n'umugore we, hanyuma umugore nawe areba aho ageze inshingano ze afatanyije n'umugabo we. Ni ukuvuga ngo izi nizo ntambwe esheshatu zirebana no gukemura ibibazo hagati y'abashakanye. Iyo umaze rero kubibasobanurira uko bakemura ibibazo, kuko ikintu nabonye ngewe muri community y'u Rwanda ndebye no mu bakiriya nakira, aba ari umuntu ku giti cye cyangwa ari abashakanye cyangwa ari itsinda, ngewe iki kintu ndimo ndakibona nk'ikibazo gikomeye muri iki gihugu. Abantu benshi ntago bazi uburyo abantu bakemura ibibazo. Uzasanga ahubwo aho gukemura ikibazo bagiteza ikindi. Ni ukuvuga ngo aratangira afite iki kibazo akazajya kugikemura agikemuza ikindi kibazo, none cya kibazo ajya kugikemura akagikemuza ikindi kibazo, bikazarangira bibaye uruhererekane rw'ibibazo rudacika, akazajya kutugeraho nka clinical psychologist afite ibibazo byinshi byamwiboheyeho. Ari nayo mpamvu ubona dukora amasesiyo menshi tugenda tumubohora kugeza igihe azaba libre, tukamubona ari wa wundi ibibazo yaragiye agenda bibonera umuti. Simbizi niba namwe mujya mubibona, ariko wenda niturangiza iyi presentation murabimbwira, namwe muransangiza experience zanyu, ubunararibonye bwanyu. Ariko mu byo mbona mu bakiriya banjye ndabibona ko muri iki gihugu hari ikibazo cyo kutagira skills kuri problem solving, skills za communication birahari pe. Kuko nabo twita ko bizi, njya mbirebera mu makupure y'abize mfite aha, nabo nsanga ari kimwe. Utangira kumubwira kuganira akagwa atari kore harya ubwo umugore wamubwira iki? Uwo mwanya wo kuganira nawe suri hehe? Umugore ati reka giye nabuze aho mpera, ndamureba nkashakisha aho mpera ati nkahitamo ko umwe aryamukwe n'undi ukwe, twese buri wese akigaragura mu buriri bwe n'undi mu buriri bwe. Nyamara kandi bose ntawe ufite ubumuga bwo kutavuga, bose baravuga, ururimi bararufite neza kuvuga bikanga. Yego umwe akavuga ati reka ntavuga nkateza ibibazo, nkavuga nkakoma rutende nkakoza agati mu ntozi agira atya kandi akamama atya. Bivuga ngo rero clinical psychologist dufite akazi kenshi ko gufasha abatugana, abakiriya bacu. Dufite n'akazi kenshi ko gusobanurira abagize community yacu, umuryango wacu nyarwanda, aho dukorera muri zone za rayonoma zacu. Narakunze ejo igitekerezo mwagaragaje ko mufite plan muteganya kuzajya mu nteko z'abaturage, mukegeranya inshuti z'umuryango, mukegeranya abajyanama b'ubuzima, mukegeranya abayobozi, mugakorana n'abaza kwa muganga, mukabaha amakuru ku buzima bwo mu mutwe. Naho bitangirira n'ubundi abantu bagashobora kumenya kuganira icyo bivuze. Ariko noneho kuganira bitanga ubuzima, non violent communication, kuganira tudahutazanya. Ntabwo ntekereza ko ari abantu benshi bafite impano yo kuganira badahutaza abandi. Sesiyo yacu rero ya gatandatu igamije gufasha abantu kubatoza, cyane cyane hano bashakanye, kubatoza gukemura ibibazo. Hanyuma rero iyo umaze kubaha iriya psychoeducation y'uburyo bakemura ibibazo nk'abashakanye, ukongera kubibutsa ya mategeko agenga kuganira no guhana amakuru, icyo ukora niki, urabaha umwanya noneho bagende mu mwiherero umugore n'umugabo, couple kwayo bagende banyure muri ziriya etape zo gukemura amakimbirane no gukemura ibibazo. Buri umwe wese abwira undi ikibazo bafitanye, hanyuma hakurikireho kwandika bya bisubizo bakoresha mu gukemura
icyo kibazo, cyangwa se byiza bakora ku kibazo kimwe, bavuga ku kibazo kimwe bafitanye, hanyuma bandike ibisubizo bakoresha mu gukemura icyo kibazo. Buri wese yandika ibisubizo bibiri, nibirangira baganire ku mwanzuro ubereye. Buri gisubizo bagisesengure mu mizi, barebe ibyiza n'ibibi byacyo, barebe uzashyira mu bikorwa igisubizo babonye, barebe n'igihe kizakorerwa, barebe n'uburyo icyo gisubizo uburyo bizakorwamo kugira ngo icyo gisubizo kiboneke, barebe uburyo bizakorwamo. Hanyuma bahitemo muri bya bisubizo babonye bitandukanye. Urabona ko buri wese aratanga bibiri n'undi agatanga bibiri. Bahitemo igisubizo kibereye bombi. Yego, nibamara guhitamo igisubizo kibereye bombi, baragenda batekereze uko umwanzuro bafashe uzashyirwa mu bikorwa. Bongere barebe uzashyira mu bikorwa cya gisubizo, barebe igihe azabikorera, barebe n'uburyo azabikora. Hanyuma niba ari ibintu bishoboka ko bahita bakorera isuzuma, byaba ari byiza. Ariko niba atari byo bahita bakorera isuzuma, urabaha iki kibazo bagitahane, noneho bazagende bareba uko buri umwe wese yashyize mu bikorwa inshingano ze. Navuga ngo ibi bishobora no kwinjira mu mukoro batahana. Noneho rero nyuma yo kubona ko amakimbirane akemurwa, baraza gushaka nyine urwo rugero rw'ikibazo cyari kibabangamiye mu gukemura banyuze muri ziriya nzira. Urumva ko umukoro uza kuba uteye. Nyuma yo kubona uko amakimbirane akemurwa, mushaka urugero rw'ikibazo cyari kibabangamiye, mugikemure munyuze muri izi nzira. Ukabaha umwanya rero bakajya mu mwiherero wabo, couple ukwayo, couple ukwayo. Byanaba na byiza n'iriya document support ishobora kuba hafi yabo kugira ngo bagende bibuka uko intambwe zikurikirana zo gukemura ikibazo, zo gukemura amakimbirane hagati y'abashakanye. Iyo bamaze kubikora mu itsinda, murongera mukaza guhura, mukongera mugahura mukarebera hamwe uko umwitozo wagenze, uko umwitozo bawukoze, ibyagenze neza, ibyabagoye, yego nuko bifuza babikora byakorwa neza kurushaho. Noneho ukabaha wa mukoro wo kuzagenda bagenzura rero ukuntu ukabaha umukoro wo kuzagenda bareba uko buri wese yagiye ashyira mu bikorwa inshingano ze. Yego, sesiyo rero ya 6 ikaba irashojwe. Iyo bishoboka mushobora no kuzagenda mukora follow up, mukajya muhura mukareba aho babigeze, niba bakigukeneye, niba bikiri ngombwa. Ariko hari igihe biba bitakiri ngombwa, nabo ubwabo bamaze kwiga uko bakemura ibibazo bakajya babyikemurira utanahari. Enda nyuma hakaza basigaye gusoza session, cyo twita final session, hakaba hasigaye nanone na evaluation kugira ngo urebe aho bavuye n'aho bageze mu gukira. Ese ni ibiki byiza bagezeho, ese ni ibiki babonye byahindutse neza. Ibyo ngira ngo gusoza ibiganiro bigamije kuvura nzabigirira undi mwanya wo kuzabibasangiza ukuntu umuntu asoza. Nzagira igihe cyo kubigisha uko basoza session thérapeutique, final session ukuntu ikorwa, ndetse n'uko bakora evaluation. Nabyo tuzabigirira andi mahugurwa ukwayo. Reka byibura tuzabanze dukora ibi, dushyire mu bikorwa session 6, hanyuma nimuzirangize 6 mubaho umwanya hagati wo kuzabanza gukemura ibibazo byabo no kwikorera isuzuma bo ubwabo. Nyuma tuzige uko basoza session n'uburyo bakora evaluation ya therapy. Yego, noneho rero ubwo tugeze ku musozo, aho noneho twebwe duhana umukoro nk'abantu bari gukurikirana aya mahugurwa, bikadufasha kuzashyira mu bikorwa ibyo tumaze iminsi dusangira nk'ubunararibonye ku birebana na behavioral therapy. Mwebwe rero muri gukurikira aya mahugurwa, ni ukuvuga ngo umukoro wanyu uteye utya, muragenda muhuze ibyo turimo twiga n'ubuzima bwanyu bwa buri munsi, mubihuze n'ubuzima bw'imiryango yanyu. Abashatse mutegure session, mushyire mu bikorwa ibyo twize muri iyi session ya 6,
birebana no gukemura ibibazo mu bashakanye. Abatarashaka cyangwa se abihaye Imana cyangwa abapfakazi cyangwa se abatandukanye n'abo bashakanye, namwe muragerageza kubishyira mu bikorwa muri community aho mutuye, mu baturanyi, mushyire mu bikorwa ubumenyi mwungutse bwo gukemura ibibazo cyangwa amakimbirane hagati y'abashakanye. Ni ukuvuga ngo rero uwahuguwe, wakurikiye amahugurwa wese arasabwa gushyira mu bikorwa ibyo yize, hanyuma agafasha abashakanye couple, akabafasha gukumira no gukemura ibibazo hakiri kare mu kazi mukora ka buri munsi, aho mukorera mu bigo bya leta cyangwa se mu bigo byigenga, cyangwa se namwe mutarabona akazi mugakorera ubushake, noneho mugafasha abashakanye. Murakoze rero, mwakoze kuntega amatwi.